hanyuma rero ugasanga abantu bose bashinze amatorero kandi ugasanga amatorero menshi ariho na amatorero ya mpemuke ndamuke nta bantu bari guharanira ubwere bw'Imana ngo Imana itere imbere bose bari kwishakira ibyo bari kwishakira iby'inda zabo ugasanga ababana rero bari kuza mu nsengero ntibari kubona ibyo kurya bihagije ni nayo mpamvu inyigisho tukwigisha harabo zitungura kuko iwabo batazibonye bigishijwe gutanga ibya cumi bigishwa gutanga ibya cumi n'amaturo byonyine ntago bigishijwe ukuntu umuntu akizwa ntago bigishijwe kwitondera amategeko y'Imana ntago bigishijwe iby'Imana ikunda n'ibyo yanga ntago bigishijwe ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima bigishijwe Imana itanga ibirayi bigisha Imana itabara bigishije Imana ishyira hejuru bigisha Imana itanga icyubahiro bigishije Imana izamura mu ntera kubeshya kubeshya iyo kubeshya nk'ubu polisi ivuze ngo umuntu uzafatirwa mu kubeshya tuzajya tumuca amande ya yanda tubutse nk'ay'abashoferi nk'ay'abashoferi kubeshya mwari kubizinuka nk'ubu polisi ivuze ngo abasore mwese mutendeka umukobwa naturegera ko wamutendetse kandi akatuzanira ibimenyetso tuzagufunga tunagukatire muba mwararetse gutendeka hari ibintu muba mwararetse hari ibintu muba mwaracitseho turabashoje mwese mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwese bakurikiranye Kwizera Yesu TV amahoro y'Imana nabe muri mwebwe turabashohoje rero cyane mwebwe abakurikiranye Kwizera Yesu TV muri mu gihugu cy'u Rwanda mu bihugu by'abaturanyi ibihugu bya Afrika naho muri Amerika turabashohoje cyane mwese abakomeje gukora subscribe abakomeje kwandika kuri comment mukora share turabashohoje amahoro y'Imana nabane namwe by'umwihariko abakunzi b'ijambo ry'Imana twongeye kuzana ijambo ry'Imana kugira ngo dufatikanye muri uru rugendo ijambo ry'Imana n'ibyo kurya by'umwuka bitera imbaraga umugenzi kugira ngo yitegure urugendo rujya mu ijuru hanyuma turashaka kureba ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu bice byaho bitanu umurongo waho w'umunani hahirwa b'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana hahirwa b'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana turashimira Imana iduhaye uyu munsi kandi turashimira Imana iwuduhaye iwuduhanyemo n'ubuzima n'ubugingo noneho kandi uduhayemo n'ijambo ryayo n'ukuri no kubaho duhumeka tujye tubishimira Imana kubera ko Imana igusizuka bugihumeka bugifite amahirwe yo kubona byinshi haba mu buryo bw'umwuka cyangwa mu buryo bw'umubiri turashimira Imana rero twamenye rero ikintu cyatumye Imana ikunda kuturinda no kudusiga Imana iturindira kugira ngo tuyikorere mbese iturindira kugira ngo dutunganye ibidatunganyije niyo mpamvu nkubwira ngo rero mu bikorwa byawe bya buri munsi ujye uharanira gukora neza kugira ngo wishyure Imana ikigusigiye kugira ngo uyikorere mu kuri no mu mwuka irusheho kukunezererwa no kukwishimira. Iri jambo ry'Imana dusomye ngo hahirwa b'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana ni ijambo rikomeye kandi ryiza abantu benshi badakunda kubakaho. Ubona abantu benshi bajya mu bikorwa byinshi by'Imana ukabona abantu barirukira inshingano ukabona abantu barabyiganira ku nshingano z'urunaka ukabona abantu barabyiganira ahantu bari bukuri inyungu zabo umuntu akabyiganira mu kwitwa umuhanuzi akumva nibyo bimubereye gusa umuntu akabyigana akitwa umuvugabutumwa akumva nibyo bimubereye gusa umuntu akabyigana akagera ku bushumba umuntu akabyigana akagera ku bishop tukagira amazina tubyiganira tukagira imirimo tubyiganira tukagira ibikorwa tubyiganira ariko nagira ngo mbabwire ngo dore igikorwa gihagarariye ibindi bikorwa byose ni igikorwa cyitwa ngo hahirwa abafite imitima iboneye nibo bazabona Imana kugira umutima uboneye ni ryo jambo tugiye kuganiraho ndashaka tuganire mu kwera imbuto tuganire kugira umutima uboneye turi burebe inyungu zo kugira umutima uboneye hahirwa abafite imitima iboneye nibo bazabona Imana aya ni amagambo Yesu yabwiye abigishwa be ubwo yendaga gutandukana nabo yagiye abicaza bagira inama hanyuma burya umwana akura bitewe n'uwamureze
kandi buryo umuntu agusumba bitewe n'icyo ahagazeho intumwa kubera ko zigiye ku birenge bya Yesu niyo mpamvu batigeze bamwihakana ni nayo mpamvu mba numva nabasaba kugira ngo ujye usenga ubwire Imana iguhe umuntu ukurera ujye usenga ubwire Imana iguhe umuntu ukurera ujye usenga ubwire Imana ikwereka ahantu ushobora no gusengera kubera ko burya nubwo tuvuga ngo nta dini rizajyana umuntu mu ijuru ariko burya reka mbigereranye ko idini rishobora reka mpuze ko idini mvuge ngo ni nk'urugo rushobora kurererwamo abana bagakura ariko njya ngo nkubwire ngo burya ingo zose ntizirera kimwe cyo tucyumvikaneho ingo zose ntizirera kimwe niyo witegereje babantu bashinzwe iby'ubuzima hari abantu bashinzwe iby'ubuzima baza gupima ibiro by'abana mu bipango bagenda bapima abana kugira ngo bareme imikurire yabo hari aho ugera ugasanga kana karagwingiye kandi wanakitegereza ugasanga cya gipango kirimo ibyo kurya ahubwo nuko batamenye uburyo bw'uko bagomba kubimuha neza ugasanga abandi baragwingiye kubera ko babuze ibyo kurya hanyuma bagahita babashakira uburyo bwo kwiyondora nyine ubwo rero n'isengero ziriho zo mu minsi y'imperuka ntago bose bafite ibyo kurya byo mu mwuka bihagije ntushobora gukura utariye no mu mwuka ntago wakura utariye hari n'ibyo kurya umwana arya bishobora kumutera inzoka hari ibiryo umwana arya bishobora kumuzingamisha ntakuri hari ibyo kurya umwana arya ashobora kudakura akagwengera rwose akaba nabi ariko hari ibiryo umwana arya akajya agenda azamuka akura ukabona ko yariye koko no muri izi sengero ziri hirya no hino rero aho umuntu akangoka ngo ngiye gushinga urusengero yaba yicuye ati ngiye gushinga mu rusengero yagira ivuga butumwa rikunze ati burya kuba bishop byambera hanyuma rero ugasanga abantu bose bashinze amatorero kandi ugasanga amatorero menshi ariho na amatorero ya mpemuke ndamuke nta bantu bari guharanira ubwere bw'Imana ngo Imana itere imbere bose bari kwishakira iby'inda zabo ugasanga ababana rero bari kuza mu nsengero ntibari kubona ibyo kurya bihagije ni nayo mpamvu inyigisho tukwigisha harabo zitungura kuko iwabo batazibonye bigishijwe gutanga ibya cumi bigishwa gutanga ibya cumi n'amaturo byonyine ntago bigishijwe ukuntu umuntu akizwa ntago bigishijwe kwitondera amategeko y'Imana ntago bigishijwe iby'Imana ikunda n'ibyo yanga ntago bigishijwe ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima bigishijwe Imana itanga ibirayi bigisha Imana itabara bigishije Imana ishyira hejuru bigisha Imana itanga icyubahiro bigishije Imana izamura mu ntera abantu bagiye bigishwa ibintu ko bitari Imana iguhe ujye uyisaba ikwereke naho wasengera Imana ujye uyisaba iguhe ababyeyi bakorera mu buryo bw'umwuka nurerwa n'umurwayi nawe uzaba umurwayi nkawe nurerwa n'ufite ubumuga bwo mu mwuka nawe uzamugarana nawe nurerwa n'igicamuke nawe uzaba cyo nurerwa n'umuntu utubaha Imana nawe uzabaho utubaha Imana nurerwa n'umuntu wakatishije itiki gikuzimo nawe azagukatishiriza iyo afite gutunga umutima uboneye niyo ntego y'ijambo turiho gutunga umutima uboneye byihisha abantu ariko iri jambo twasomye muri Matayo ibice bitanu murongo waho w'umunani havuze ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana mbere yuko ugomba kwitwa umukozi w'Imana ugomba kugira umutima uboneye mbere yo gufata bibiliya ngo wishyireho amatitle amwe mujya mwimanikaho ugomba kubanza kugira uyu mutima uboneye mbere yuko ujya imbere y'Imana ugira ikindi kintu yaka ujye uyaka umutima uboneye mbere yuko ugira inshingano mu itorero ugomba kuba ufite umutima uboneye kubera yuko imirimo yose umuntu akora adafite umutima uboneye ni imirimo izanyura mu ruganda igashya kandi nkwibutse ko kugira umutima uboneye ari byo bikwemerera kwitwa umukristo kwitwa umukozi w'Imana narababwiye ngo kugira ngo witwe umukozi wa leta hari ibintu igusaba kugira ngo witwe umukozi wo mu rugo hari ibintu ugomba kubahiriza kugira ngo witwe umukozi wo mu kabari hari ibintu ugomba gusinyira kugira ngo witwe umukozi wa shitani hari amasezerano mugirana kugira ngo mugire ubu umukozi wa kampani runaka hari ibyo mwumvikanaho kugira ngo ujye kubana n'umuntu nk'umugore n'umugabo hari ibyo mupanga nta kintu ushobora gukora udasa nacyo
Umuntu ukora kwa muganga ntago asa n'umukanishi. Kandi umuntu ucuruza ifu ntago asa n'ucuruza makara. Umuntu ukorera muri biro ntago ameze nk'ukorera mu ibarizo. Umuntu ucuruza inyama ntaho ahuriye n'ucuruza dodo. Buri muntu wese afite ikimuranga. Hari n'ureba ugahita umenya akazi akora. Hanyuma we witwa umukozi w'Imana warabihawe nande. Hari ahantu binyura, hari aho bica. Kandi nta handi binyura. Ntago binyura mu kuvuga neza. Ntago binyura kuko abantu babikubonyemo. Ni nyir'ubwite ukwihitiramo. Afite ibintu ashingiyeho akakugabira umurimo. Yanakugabira umurimo akagufasha kuwukora. Nje kukubwira ngo tunga umutima uboneye. Ubundi gutunga umutima uboneye ni ikarita yemi, ni ikarita umukristo agenda nakerekana abazimu. Haleluya. Gutunga umutima uboneye ndakubwiye ngo ni ikarita, reka nkubwire. Ni ikarita abazimu batinya, ni ikarita shitani atinya, ni ikarita abakozi ba shitani bahabuka. Burya mubona tugenda ari ikarita dufite, nubwo itagaragara ariko shitani nabo bakorana, bo barayizi. Niya kugezeho aravuga ngo urarya umwungu si ibibambo. Haleluya. Gutunga umutima uboneye ni itike twicaranye izatujyana mu ijuru. Niyo tike yonyine. Naho wabwiriza ukagira amatorero atatu yose yarahinduwe n'ijambo rikurimo, udafite umutima uboneye ibyo ukora byose babiciyemo umurongo. Uyu mutima uboneye muze tuwuhirimbanire, tuwushake kandi tuwubone. Ubuse umuntu uko bamutuma ibyangombwa kugira ngo ubone aka kazi, urazana iki cyangombwa? Kugira ngo wemere kugakora, urazana iki? Urakata hano baguha iki? Ugasanga umuntu amaze umwaka asiragira ku byangombwa byo kugira ngo abone akazi, nashyizeho imyaka yiza ari mu ishuri kugira ngo yemererwe kugahabwa. Umuntu ajya gushinga kampani akitondera abakozi agiye kuzana. Umuntu ajya gukina filime akitonda, tereka ndebe abazi gukina, ndebe n'uzashobora hano. Igikorwa cyose umuntu agiye gukora aracyitondera kugira ngo azabone inyungu. Ntabwo Imana ariho izajya mu muhanda ngo ijye kuraruza. Ni nabo yagiye iraruza harimo twebwe. Yagiye tunyuza ahantu bita mu ruganda, ahantu dutunganyirizwa tugashyika kugira ngo tubashe gukorera Imana. Ndagira ngo nkubwire ngo gutunga umutima uboneye rero ni ikarita iteye ubwoba kandi ikomeye. Iyi karita ituri ahantu hose. Ni Imana yiturebeye muri uwo mutima iravuga ngo turi abantu bayo. Ntabwo ugira isoni zo kwitwa Imana yacu, natwe ntabwo tugira isoni zo kuvuga ngo uri data. Haleluya. Umutima uboneye wonyine nicyo kintu gishobora kuguhuza n'Imana. Umuntu aricara akavuga ngo njyewe wenda Imana ntago yanyumva, reka mbwira uriya ni we yumva. Umuntu Imana yumva n'ufite umutima uboneye, naho watuma abahanuzi ugatuma abashumba ugatuma abameze gute bamwe wizera, ntago abantu ari ngombwa wowe wenyine urahagije kugira ngo ubonane n'Imana. Wicara uhiga umutima uboneye uti ntago gukiranuka byakunda, turi muri iyi si biragoye. N'intungane bwira icumu ya karindwi, na Dawidi yahitanye umugore w'abandi arangiza aranicana. Muzi kureba imirongo ibaburanira muri Bibiliya y'intege nkeya, muzi kuyihiga no kuyishaka. Ariko dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Ku bwacu inyama n'amaraso ntago byakunda. Ubushize narabigishije ijambo ryitwa imbaraga z'umwuka wera. Humura byakunda, dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Utera intambwe imwe, izindi 99 akazi guterera. Haleluya. Kuko ne warabizi ko bitakunda. Ariko njyewe burya hari ibyaha Imana idutegeka kureka tukanga, ukavuga ngo wabuze imbaraga zo kubireka. Ariko biriya byaha hari leta ibidutegetse, mureke mbabwire. Ari leta ibigutegetse ikavuga ngo niwongera kubikora uzajya ufungwa iyi myaka, ukatirwe, ucibwe n'amande. Hari ibyaha abakristo muba mwararetse, vuga ahubwo ngo mugira n'agasuzuguro. Ubuse ko polisi kubwira ngo nugira umuvuduko wa 60 aho ugomba gukora wa 40, ntago mubyubahiriza. Sinjya ngendana namwe, najya kubona nkabona ugabanyije akarindi. Kubera iki? Kuko hari kamera ziri kugufotora. Kubera yuko nukora amakosa barakwandikira amafaranga menshi. Imana iri butwandikire, sugira ngo ntihari ibyo mwaracitseho kubeshya.
kubeshya iya kubeshya nk'ubu polisi ivuze ngo umuntu uzafatirwa mu kubeshya tuzajya tumuca amande ya yanda tubutse nk'aya bashoferi kubeshya mwari kubizinuka kubu polisi ivuze ngo abasore mwese mutendeka umukobwa naturegera ko wamutendetse kandi akatuzanira ibimenyetso tuzagufunga tunagukatire muwa mwararetse gutendeka hari ibintu muwa mwararetse hari ibintu muwa mwaracitseho hari ku ijambo ry'Imana rikavuga ngo ntumugatinya abantu bica umubiri gusa ahubwo ujye utinya umuntu wica ubugingo akagerekaho n'umubiri Imana ntiyica umubiri wonyine yica umubiri ndetse kica n'ubugingo. Ariko mwebwe mutinya bica umubiri wonyine. Ubuse muri iyo haza kuza itegeko rivuga ngo umuntu ushaka abagore babiri azafungwa hanwe. Mwese mwirirwa mushaka abandi bagabo mwari kwirirwa muzana za mpamvu zanyu. Mwari kubireka. Wanabikora bakagufunga. Ahubwo mugira gasuzuguro mwaritegereje mubona ibihano by'Imana biratinze Imana ya kera warahemukagika kwica ko kanya ariko iyo ubu ngo iritonda ariko nje kubabwira ngo nubwo mubona icecetsira twibikiye Ege Imana nayo igimenye ko nambaye umubiri ugira ngo se muri uwo mubiri wambaye ugira ngo wawumenye mbere y'uko iwumenya uwo mubiri niyo yakuremanye uwo mubiri kandi yarizi ko uwo mubiri uzawukirizwamo yarizi ko uwo mubiri uzawubahira mu Imana yarizi ko uwo mubiri zakujyana mu ijuru ari wufite ntago Imana iteze kuduhindurira umubiri tukiri muri ubu buzima izahindura duhundi mubiri tugurutse twigiriye mu ijuru ubwo Kristo azabageze gute Haleluya. Ubwo Kristo azaba ari mu kirere nibwo tuzahindurirwa umubiri duhabwa undi mubiri w'ubumana. Ariko turi muri ubu buzima. Nta mubiri w'igiti izaguha, nta mubiri w'icyuma izaguha, uyu mubiri twambaye niwo tuzubahira mu Imana, niwo tuzakorera mu Imana, uyu mubiri niwe tuzakirizwamo, n'uyu mubiri ugomba kubimenya nta wundi zaduha. Izawuhindura twigendeye. None ko Imana idateze kuduhindurira undi mubiri se ngo iduhe umubiri w'icyuma n'igiti wanyemerera ukaka imbaraga ugakirizwa mu mubiri ufite kuko nta kundi nuko yabiremye kandi nje kukubwira ngo umenye umumaro wo kujya mu ijuru hari ibyo wazinuka utanasenze umenye ukuntu umuriro uzarya abanzi b'Imana ukabimenya kandi umwanzi w'Imana n'ukora ikibi ukamenya ukuntu umuriro uzaryana ndakurahiyeda ibyaha wabyirukana kuko umuriro ntago uryana kurusha umubiri umubiri ntago uryana kurusha umuriro kandi ntiwihebe ngo wumve ngo ntibyakunda dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga byakunda kubera Imana yagushoboza gukiranuka yagushoboza kwihana yagushoboza guhinduka yagushoboza kwera imbuto Imana yabigushoboza kuko ni Imana ibidushoboza ntago ari inyama n'amaraso sikavukire ariko Imana iyibonye ufite umutima ukunze ikabona urabihirimbanira ijoro n'amanywa ibyo ushoboye urabishobora ibyo udashobora ikabigufashamo ukajya utambuka ugasimbuka ahantu abandi barimo baragwa gutunga umutima uboneye kugira umutima uboneye byihishe benshi nje kubabwira ngo ibyo dukora byose tukiyuha kuya hatarimo gutunga umutima uboneye byose ni impfabusa imbere yacu mubare imisozi twatereye murebe ivuga butumwa twakoze badutuka ni murebe isengero mwagiye mufungura murebe amatorero yafunguriye ku bwanyu ni murebe abantu bakijijwe ku bwanyu mwitegereje abo mwabyajije ubutumwa bwiza ni murebe umurimo mwakoze no mu myaka mumaze nje kukubwira ngo ibyo byose ugomba kubigerekaho gutunga umutima uboneye kuko gutunga umutima uboneye nibyo biguhesha uburenganzira bwo gukora ibindi utabonye imana waba wararuhiye iki ese utabonye umwami byaba byarakumariye iki kubaho imirimo dukora kashe yose ni ugutunga umutima uboneye umuntu utunga umutima uboneye imana iramukunda umuntu ufite umutima uboneye ntabwo imana ijya imwirengagiza umuntu ufite umutima uboneye akurura imana Imana hwiri mbese birakururana iyo umuntu afite umutima uboneye iyo umuntu ahirimbanira kugira uyu mutima iyo umuntu ashakisha uyu mutima uko bwije nuko bukeye ahantu Imana iri ibiri gukururwa n'uwo muntu hari abantu benshi muzi yuko Imana ikururwa nuko batanze amafaranga menshi
hanyuma saba abakene ubwo bazabigenza gute batayagira. Hari abantu bazi ko Imana ikururwa n'uko wabwirije cyane ngo ufite amavuta, bimwe birirwa babogageza ngo mugira amavuta. Mugira amavuta se mwaguze, nimba munayafite n'Imana iyabaha. Imana ntago ikururwa n'ijwi ryanjye ryo kubwiriza ryonyine, ntago ibyo byayishitura. Ntago Imana yakururwa n'abihanye ku bwanjye ibyo byonyine, hoya. Imana umutima uboneye ukurura Imana, reka mbabwire. Umutima uboneye ukurura Imana, haleluya, igahaguruka le pasi evone ganda yasire. Igahaguruka ku ntebe yayo yera, igahagarara. Umutima uboneye ukurura Imana ikaza mu rubanza rwawe. Umutima uboneye ukurura Imana ikaza mu ntambara zawe. Reka nkubwire, umutima uboneye uhagurutse Imana ku ntebe. Uyu mutima naho waba utagiye mu rusengero, naho waba utagiye gusenga ngo ufata yitatu, ariko ukaba ni umutima uboneye. Uyu mutima uboneye ahantu b'Imana irahaba, ahantu utuye Imana irahatura. Aho uyu mutima ugenda Imana irahagenda. Umutima uboneye Imana irawukunda. Umutima uboneye Imana iwitaho. Umutima uboneye ni mu bushake. Mbasabiye gutunga umutima uboneye. Kandi ntugire ubwoba ngo birakomeye. Ibyo tudashobora tubishobozwa nayo. Mutima uboneye. Reka mbabwire. Abasore banze kwiyanduza. Saduraka na Meshake na Abedenego. Banze kwiyanduza. Baravuga ngo uyu mutima ntago twawujugunya. Ntago tuzareka Imana yacu. Umutima uboneye barawugundira. Baravuga ngo aho kugira ngo tureke Imana ahubwo dupfe. Uwo mutima ukurura Imana. Iravuga ngo abana banjye ntibajyamo bonyine. Yohereza marayika uwa kane. Haleluya. Niyo mpamvu ujya kumva ukumva ngo bakigera mu itanura. Imigozi iradohoka. Batembera ari bataraga. Haleluya. Umutima uboneye. Naho waba uri muri gereza. Ukurura Imana ikagusanga ikayigukuramo. Umutima uboneye naho waba ugeze muri koma, ukurura Imana ikayigukuramo. Umutima uboneye wo watewe, Imana irawutabara. Umuntu ufite umutima uboneye akurura Imana igahaguruka ikava mu bwami bwayo. Twagiye tubireba. Ikabura amahoro ku bwacu, ikavuga iti ninde umuvuze, ikavuga ngo ninde umukozeho, nabahe barozi bamuhagurukiye, nizihe mbaraga, akorewe ibiki. Niyo mpamvu mubona bucyasha bukongera bugacya bukira bugacya, tukaryama tukizigura, tukararirwa n'abazimu, ubundi n'abamarayika bakaza, Satani agahaguruka n'intwaro ze, n'Imana igahaguruka. Niyo mpamvu tukiri kuri iyi tere, nuko hari ibintu bikurura Imana. Mwarimuze ko hari ibintu hari ubuzima tubamo bwo gutunga umutima uboneye, ugakora ikintu kikanezeza Imana ikavuga iti nanjye ndi Uwiteka, ndirahiriye. Haleluya. Nta n'agasatsi ko ku mutwe wawe kazavaho. Mana ndakubashye. Haleluya. Haleluya. Ikavuga iti ndirahiriye ndi Uwiteka. Nta n'agasatsi ko ku mutwe. Ariko z'Imana ivuze ngo nta n'agasatsi kazavaho. Kereka mbese wishokoje kagahunguka. Ariko nta nawe. Ariko nta wagukoraho ngo haririri. Ahubwo abantu ni ibikenya. Umuntu uhiga abantu b'Imana bari igikenya njye wantera ubwoba. Kuko iyo uhize umuntu w'Imana uba ugiye guhangana n'amaboko y'Imana. Njye se ubundi najya guhangana n'abampiga. Naryamye nkisinzirira. Ngo njye muri ribu. Emerita. Ninjya muri ribu mana ya Isaka, ninjya muri ribu izantabare, nzaba bizaba byakomeye. Nakiryamiye kangira muri ribu, nakiryamiye byaba ngombwa ikangira muri polisi, nakiryamiye ikangira mu nzego zishinzwe umutekano. Kuko namenye ko Imana ishaka kukurinda, hari ibyiciro ikoresha. Imana ishimwe, hari aho ikoresha abamarayika bayo. Kandi igira abamarayika wakabyarawe, igira abamarayika hari uwitwa Mekayire. Uzi Mekayire? Yewe data we, yaje kukurwanirira. Gusa ikibazo tugira ni uko urugamba Imana irwana ntago rubamo amasasu ngo bisakuze, ariko bigenda gakeya bikagenda gakeya, ukajya kubona ukabona intsinzi uyifite mu kiganza cyawe. Mana yacu ishimwe. Mana yacu ihabwe icyubahiro. Haleluya. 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 Urugamba Imana irwana ntago ruzamo induru. Umutima uboneye ukurura Imana. Mutima uboneye Imana irawukunda. Sifa kwa Mungu. Uyu mutima iyo wababaye, Imana irabimenya. Uyu mutima iyo washavuye, Imana irawumenya.
uyu mutima iyo utishimye Imana irabimenya, uyu mutima iyo wahungabanye Imana irabimenya, uyu mutima iyo wagize akarengane Imana irabimenya. Ibintu mbabwira amaso yanjye yarabirebye, kandi hari n'ibindi niteguye kureba. Uyu mutima Imana iwuhora hafi, uyu mutima Imana irawukunda. Nimba hari abantu Imana ikunda kurusha abandi, n'abafite imitima iboneye. Imana ijyana na basaduraka mu muriro. Imana ireba gukiranirwa, gukiranuka kwa Daniyeli. Baramugambanirizo nkoze z'ibibi, baravuga bati nta handi turi bumutegere. Daniyeli turamutegera he ko tubona ari gutona ku mwami, ko tubona itwari ibyo twari twizi yari ugiye kubikorerwa ishyari rirakanyagwa, ko tubona mu nama ariwe basigaye batumiza, ko tubona agiye kudukuzaho. Tumukorere iki kugira ngo ave imbere tutambuke? Mbisa nicare wazazanye intebe yawe, tumukorere iki? Nta handi turi bumutegere. Nitumutegera ku nkumi ntituzamubona ntajya mu bakobwa, nitumutegera ku note arakiranuka, rimwe riba ari rimwe nta zeru yongeraho. Nitumutegera mu kabari yo rwose yinywera fanta nta bibazo yigirira. Nitumutegera mu kuvuga nabi n'imfura, turamutegera he? Tumutegere ku Mana yacu. Reka mbabwire, ndakwinginze abagutega bazagutegere kuyusenga. Uzagutegera ku Mana ntazakubona, ariko uzagutegera handa zakubona. Imana ibona abo uwo musore Daniyeli atarigeze yiyanduza, agira umutima wo kutiyanduza. Imana imukurikirana mu rwobo rw'intare. Haleluya! Ageze mu rwobo rw'intare kuko n'Imana yamukurikiranyeyo. Imana ifata umutima wa Daniyeli, sifa kwa Mungu, iramukomeza abana n'intare. Kandi intare Daniyeli yahindutse intare. Haleluya! Erega turi udutare dutoya, nimba intare yo mu muryango wa Yuda ari Kristo, natwe turi intare, turabo mu rubyaro rwo kwa Dawidi, igishyitsi cyo kwa Dawidi, intare yo mu muryango wa Yuda afande Jesus. Haleluya! Imana ikurikirana umutima wa Daniyeli. Barangije bajya kubana yo mu itanura ry'iki, mu rwobo rw'intare. Ngo bukeye umwami agiye kureba asanga Daniyeli ati, niko Daniyeli mugabo ukundwa, Imana ukorera yabashije kukurinda. Haravuga ngo Imana nkorera yandinze, kuko yabonye nta kintu bazofitanye nayo, kandi nawe ntacyo dupfa mwami. Havamo ari mutaraga. Pa bantu rero badafite umutima uboneye, umwami aravuga ngo nabo nibaze turebe, ariko ngo izo ntara magufwa yabo ngo zayashwanyagurije mu kirere. Hanyuma ndifuza ko dusenga Imana. Imana niguhe umutima uboneye, Imana iguhe kuba umukirisitu mwiza, Imana niguhe kwera imbuto, wera imbuto mu rugo rwawe, wera imbuto mu kazi aho ukora, wera imbuto ku bakuzi, wera imbuto ku bo mutaziranye, wera imbuto kuri telefone, wera imbuto mu bikorwa byawe bya buri munsi, wera imbuto mu nshuti, wera imbuto no mu muryango. Imbuto zizakuvuganira, imbuto zizakuburanira, imbuto. Hari abadayimoni bicwa n'amasengesho, ariko hari n'abadayimoni bicwa no kwera imbuto. Wera imbuto ku manywa na ninjoro, imbuto zawe nizihoreho. Yesu naza gusoroma azajya asanga ziriho. Ndaguhendahenze kandi ndakwinginze, Imana nigufashe kwera imbuto. Imana ibafashe kwera imbuto, mwere mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Humura, hari imbaraga, haracyari ibyiringiro. Birashoboka rwose ko wazera ukabaho mu mugambi Imana yifuza. Nta muntu watunze umutima ubone ngo Imana imutererane, nta muntu watunze umutima ubone ngo Imana imureke. Twagiye tubabona ba Yohana, twagiye tubabona ba Pawulo. Yohana bamutaye mu kirwa cy'Ipatimo kubwo umutima yari afite. Imana iramukurikirana imusangayo. Yohana Imana imurinda kuribwa n'inyamaswa z'inkazi, imurinda kuribwa n'ibisimba, imurinda kwicwa n'inzara. Yohana bamukira mu mavuta, ariko kuko yari ufite umutima uboneye, Imana imukurikirana mu mavuta yabize. Bamutayemo kugira ngo ashirire. Bibiliya ivuga ko yaje afite umubiri nk'uruhinja. Umutima uboneye rero ushobora kugukura kure. Umutima uboneye wagukura mu kaga no mu makuba. Umutima uboneye, reka dusenge. Imana ifite imbaraga nyinshi zikomeye, Imana itabura uko igenza abayubaha n'abayitinya.
Imana igikundiro n'icyubahiro cy'abakozi n'abagenzi. Imana inkora mutima twemera kandi dukunda. Nyemerera uri mu buhanga mu budahangarwa bwawe n'ubuhange n'ubuhanga bwawe. Nyemerera aka kanya umve gutaka no gusenga kwacu. Ndagusaba imbaraga ku badukurikiranye. Muntu wese wumvise iri jambo nahabwe imbaraga z'umwuka wera kugira ngo abashe gutunga umutima uboneye nk'uwo Imana yifuza. Ndasenze ngo manure Uwiteka gukiranuka no kwera imbuto ku bantu bawe. Muntu wese uciye bugufi, tanga imbabazi ku bantu batatunze umutima uboneye, tanga imbabazi ku bantu batitaye kuri uyu mutima, tanga imbabazi ku bantu bakoze umurimo wawe batawufite. Bagenderere ubaho uyu mutima mwami, ubashoboze gutunga umutima uboneye kugira ngo bishimire, ubashoboze gutunga umutima uboneye kugira ngo imyaka yabo yiyongere. Cyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Tubifurije rero amahirwe masa kandi turabashimiye ku bw'iki cyigisho mukomeje gukurikirana ijambo ry'Imana impuguro zitandukanye. Ze nimero zanjye za telefone ni 0783542 6688 kandi mukomeze no gukurikirana Mama Charlene official, iyo ni channel yanjye. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu, amen.